Ndagusuhuje wowe dukomeje kubana mu biganiro byacu bitandukanye. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba mudukurikira. Nk'ibisanzwe rero, tugarutse muri ya gahunda yacu yo gusobanura amazina. Aka kanya tukaba tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'izina Asumuta. Asumuta ni izina risobanura Assumption, ukujyanwa mu ijuru kwa Bikira Mariya. Ni izina rikomoka muri Ireland, ni izina rihabwa abana b'abakobwa bavutse ku itariki ya 15 Kanama, iyo kiliziya yizihiza uwo munsi w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya. Dore rero bimwe mu bintu biranga Asumuta. Avuka yiyumvamo ubuyobozi, icyizere agikomora ku bamuzengurutse, ni umuntu udakunda ibigezweho. Asumuta akunda akazi gakoreshwa imbaraga z'amaboko, arasabana ubundi akicecekera. Ni umuntu uzi gusesengura kuko afata akanya agatekereza ku kintu runaka mu buryo bwimbitse. Ntabwo akunda umuntu umwirukansa, aba ashaka gukora gahoro gahoro, ikintu kimwe yakivaho agakora ikindi, ko byose abikora atuje kandi buhoro nta stress. Akunda gukora ibijyanye n'ubucuruzi ariko akagira intege yo gukomeza ibintu cyane. Ntabwo ari umuntu woroshya ubuzima. Dore bamwe mu byamamare bitwa Asumta. Asumta Serena, umukinnyi wa filime w'icyamamare ukomoka muri Espagne. Ngayo rero, ngubwo ubusobanuro bw'izina Asumta. Nawe niba ari izina wifuza ko twagusobanurira, twandikire muri comment tuzarigusobanurire. Hagati aho rero, ntugende udakoze subscribe, ukore like, utere na comment, ukore no ku nzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu mu ba mbere. Ndagushimiye wowe twabanye muri iki kiganiro, nkurarikira gukurikirana icy'ubutaha. Njye twakibanjemo ndi Mr Felix, Imana ibarinde, naho ubutaha.